turabasuhuje bakunzi ba radio ikamba, muri kumwe nanjye Jean Paul Ntagara ubifuriza ibihe byiza. Ijambo ni ryawe mwana matata. Noneho umwanya wo gusuhuza umuhanzi wacu nawe ukurikira radio ikamba, umuntu tungana mu myaka cyangwa mu rutaho twaka duke cyangwa aranduho duke, ntabwo nzi neza, ntabwo turaganira ibibazo by'imyaka yacu. Masabo Nyangezi akaba ariwe muntu wa mbere Inkotanyi zari zikubise agafuni nkuko abyivugira mu butumwa bwe, akaba ariwe muntu wa mbere wakubitanye n'izo ngegera ziyambise inyenyeri. Uyu munsi noneho muri iki kiganiro turasobanura ubugegera bw'abariya ba ubugegera bushingiye yuko batangiye biba abakomeye hejuru ba Karimunda, baratwara barabica barabanyereza, barangije umuryango wa Karimunda babambuye imitungo yabo yose yabaga mu mujyi wa Kigali no hakurya Igikondo. Bari bafite depo nini cyane hafi ya Majerwa, nabo barayitwaye byose, mbese ku buryo umuryango wa Karimunda Gerard barawutsembye, barasimbuka, bararya ibya Rwigara, bararya iby'abacuruzi benshi cyane sinabarondora hano hagati, baragenda bagera Kangondo bajya kurya na twa tuzu tw'abaturage mwabonye uko twari tumeze. Izi ngegera ziyambitse inyenyeri zarakamejeje, none zigeze n'igihe zijya kurya udufaranga tw'abamotari. Abamotari bakoreraga kajana bakagatahana, FPR nako yagiye kukamira bunguri, ari nacyo gituma ubayigiye kigeze abantu b'abakene bakwiye guhaguruka bakanga yuko izi ngegera zibamaraho zirya n'inzara bari basigaranye nazo bakazirya zigashira. Ndagira ngo nongere n'insiste ko muri iki kiganiro abanyarwanda bazacyumva bamenye igituma nta bategetsi dufite, nta bayobozi dufite, ahubwo dufite ingegera ziyambitse inyenyeri zicara mu myanya y'ibyubahiro zihinduka abategetsi, bamwe aba prefe abandi baba mu nzego izinizi, ariko byarabananiye kuko nta ngegera yubaka igihugu, nta ngegera iyobora, nta ngegera yubaha umuturage, nta ngegera irya ngo ihage kuko ingegera ihora ari ingegera. Ntabwo abamotari ari injiji, ahubwo abamotari ni abanyabwenge bafite ubwenge bwinshi buhagize buruta ubw'ingegera ziyambitse inyenyeri. Ninde wabagize injiji se? Ni bo baba bari injiji se abaturage b'igihugu cyabo? Abamotari ndakugira ngo mumenyeshe ko abamotari harimo abantu bize universite, harimo abantu bahoze ari abarimu, birabananira ubuzima bubabera ubundi bundi bajya muri tagisi moto. Nagira ngo nkubwire yuko abamotari harimo abaturage b'abanyabwenge bazi ubwenge. Iyi ndirimbo ya Masabo yasobanuye ko yayiririmbye mbere y'uko ingegera zifata igihugu cyacu ho bugwate, yayiririmbye yuko mbere y'uko ingegera ziza kwicara mu myanya y'ubutegetsi zitabishoboye, zitanabushoboye. Arasobanura uko umumotari akora, arabagira inama mwabibona. Niba utari koko Nyangezi nawe nk'umuntu w'umunyabwenge wize muri universite wari ugarutse kubaka igihugu, bamufatiye kuri bariyeri y'icyizi iriya bakubitiragaho amafuni, iriya bakubitiyeho bafatiyeho ababyeyi ba Sirivi Mukanyiko bakajya kubica buzuye Daihatsu yose, imodoka yuzuye. Nkaba ngira ngo nibutse ko Masabo nawe yafunzwe imyaka hafi 6 niba itanarenga, afunzwe n'azangegera ziyambitse inyenyeri zinamurira n'umutungo we. Nzi yuko bagerageje gushaka kumurira umutungo, sinzi niba barabishoboye, ariko yafunzwe iyo myaka yose, afunguwe asaba kuburana kugira ngo amuhanagureho icyaha kimwe na Dogiteri Munyakazi Leopold. Aba bose rero ni abantu b'abanyamashuri, ni abantu b'intiti, bagize ibyago byo kugaruka mu gihugu cy'u Rwanda bakeka ko baje kubaka igihugu, ariko bemerwa ko igihugu cyaguye mu maboko y'ingegera ziyambitse inyenyeri. Mumbabare uyu munsi inshuro ndi bukoresha ingegera, ni kugira ngo mbereke ko kuva kuri Karimundo kamwiba ugaca kuri ba Rwigara ukabiba, ukica Kangondo ukabarya bo kwa Kangondo, warangiza ukagaruka no kuba motari. Umuntu wirirwa ahiga ijana wagaruka ukagaruka no kuba zunguzayi, kuko ari abamotari n'abazunguzayi n'abanyonzi bose bose ni abantu birwanaho, kandi bose ni abantu bamburwa bibwa n'izo ngegera ziyambitse inyenyeri. Abamotari rero ntabwo ari injiji. Ndagira ngo mboneho umwanya wo kugira ngo mbashinganishe, ejo bundi tutazumva ngo hari uwo banyereje, hari uwo basanze yapfuye mu muferege. Ndagira ngo ntumire abamotari
kuba tazihanganira umuntu uzabavamo umwe muri bo uzabavamo agafungwa cyangwa karengana biriya bashaka gukeka kwa motari wenda bakoze imyigaragambyo babitegetswe n'abantu bo hanze ntabwo ari byo natwe twaratunguwe twabonye ariko nibyo ubabaye ni ubamburuge birumvikana kwa motari bahagurutse kubera ko bashonje ko bahagurutse basanga bakorera ingegera ziyambitse inyenyeri basanga ntacyo batahana amakoperative bahawe ni nka ya makoperative bahaye abahinzi na makoperative ayobowe n'ingegera zahawe akazi n'ingegera ziyambitse inyenyeri ndagira ngo rwose umunyarwanda amenye ko ayobowe n'ingegera ibyo kuvuga ngo Perezida Paul Kagame n'ibi twabivuzeho mu mazimisi mu biganiro kuri mafia radikamba ngira ngo ya ifite ubunararibonye mu biganiro bisobanura ubujura bw'abari abantu abavuye mu Rwanda vuba nka bayirimine madame Mwemayire bavuye mu Rwanda vuba n'abaruvuyemo mu myaka yashize ba Marie Jeanne yewe na Sekidende wagejeje kubashyira umushinga ngo ajye kureba ko yabasirimura bakava mu bunyamaswa n'ubunyeshyamba nawe bari bamuhitanye nubaga hagake aracyarwana n'inkonji bakamenya urumva ingegera rero ubuzari zikwiye kuva mu nzira bikimeze neza kuko bariya abamotari bagiye mu muhanda atari benshi ntabwo barenga nk'igihumbi cyangwa ibihumbi nyamara ni ibihumbi 50 mu gihugu hose ndagira ngo rero ingegera zimenya ko igihe cy'ubugegera abanyarwanda bamaze kukirambirwa ko igihe kigeze ko baha abanyarwanda amahoro umutaximen wa moto cyangwa w'imodoka cyangwa w'ivatiri cyangwa wa minibisi azi kubara ikiba cyaratumye agura iyo moto agura iyo bisi agura iyo minibisi bamenye ko bigomba kumenya ikindi nanone bagomba kumenya nuko ziriya bisi zabo zihari mu mujyi wa Kigali zigomba kwiga gusaranganya n'amatagisi yari asanzwe kuko abantu benshi bahora bahagaze ku muhanda babuze imodoka kubera ko kariya gatsiko mu busambo no mu bugegera bwako gakeka yuko imodoka zako arizo zigomba gukora noneho umuntu waba akeneye kugenda akabura imodoka abantu barahagara bagategereza ko imodoka igenda igakora turi kaza kugaruka bakihagaze ku muhanda kubera iki kubera ko birukanyemo yaba minibisi matoya yatumaga nyine bakora ari benshi ntihagire umuntu ukererwa ku muhanda ibyo rero nabyo bizasubirwamo nabyo babirebe hakiri kare nabyo bitarabyara indi myigaragambyo icyo bagomba kumenya ni kimwe nkaba ari nacyo mpagarariraho ni uko umunyarwanda ubu yarakangutse ingegera barazitegereje babarebye ku maso babareba mu bitugu babareba ku kabuno babareba ku birenge byanyu babareba no mu nkweto murimo umenye rero ko ubu ngubu agahu k'umunyutsi agahu k'imbwa kabonye umunyutsi ntabwo muzavuga ngo muzajya kurasa abaturage kuko mushobora gusanga ahubwo bahagurukiye icyari ntabwo muziherana abamotari cyangwa abazunguzayo ngo mukomeze mubahitane mukomeze mugende mujorajora mu umwe nabyo bigomba guhagarara ubu muzajya mutwara umwe abaturage babimenye bamushakishe nibamubura twese duhagurukire rimwe abari mu gihugu imbere abari hanze abari i Bugande abari i Burundi abari muri Congo ubu ibintu birimo guhinduka murumva mwangegera mu iziyambitse inyenyeri nawe mpagarariye nimumenye ko abaturage bakangutse niba mwebwe mukiri mu mugono w'ibyo mwibye kababayeho murakoze murakoze cyane tuzimatata twibukije ko Masabo yafunzwe imyaka 8 nibyo koko imyaka 8 ntabwo ari imyaka 6 nkuko mzee Matata yabivuze ni imyaka 8 buriya nanjye narabikurikiye abivuga turagushimiye cyane Brigitte kudukosora nkuko Mwemayire amaze kudusobanura nubwo we yavuyeyo yenda hakaba hadashize igihe ariko njye nemeza ko ubutegetsi bwa FPR ibi bintu byose umuturage akashoye bo baba bahanze amaso kugira ngo bishakire inyungu mu by'ukuri abanyarwanda babaye abacakara babaye abakozi FPR iri hariya n'abanenganenzi n'abasongareri bo bakeneye kujya gusarura aho batabibye njye rero nkabibona nk'intangiriro nkabibonamo n'ubutwari ndetse rwose bitatuma tutabashimira ko
cya gitugu rya terabwoba bajyaga babashyiraho ngo ntibigaragambya ngo amategeko ntabibemerera amategeko arabibemerera kandi kwigaragambya kwabo nta kibiba nta kintu kibi bakoze ntacyo bangije ntawe bahohote bo byonyine basabye ko bategwa amatwi kw'ibibazo bimaze kubarenga kandi ibyo bibazo biterwa nande biterwa na bwa buyobozi jyewe rero nkavuga ngo umunyarwanda uwo ari we wese uburengana wumva ko yarenganye by'ukuri abamotari bababereye urugero rwiza rwo gushaka impinduka mu mahoro revolisiyo nihari igomba gutangirira ahubwo noneho n'aba bapolisi ntibakumira abaturage ahubwo babarindira umutekano kugira ngo inzego z'igihugu zishinzwe gukemura ibibazo kuko nta rwego na rumwe rutari muri kiriya gihugu nubwo tumaze igihe tubona ko bidakora ariko buri rwego rurahari inzego z'igihugu nizihagarare zisubize ibibazo by'abaturage nubwo numva ko ngo bavuga ngo ni perezida wa repubulika nkaho perezida wa repubulika azajya mu bamotari akajya mu babubatsi akajya mu bagatara akajya ibyo bintu kandi tuzi ko inzego zihari aho rero niho dushaka ko noneho kugira ngo turebe ko na bwa bwisanzure bushoboka n'aba bapolisi bakora akazi kabo abamotari bababereye urugero rwiza umuntu wese urengana ubu nahaguruke mu byo aroizi inyumba azizi Kagame ari bajya kumushingura arimo kwishongora ngo inyumba yarumviraga inyumba yumviraga iki inyumba yazana udufaranga twose ubanza hari n'utwagurishije n'utwavuye ku mweko twose yaratuzana urumva kumvira kwa inyumba nuko atigeze atanga amabanga ya za miliyari Kagame yibye bakirino muri fomu donc Kagame yibye buriya ubona nyine abantu muri pe bose barangije intambara barusha imbaraga n'ayo mafaranga yose yagiye yiba ni naryo banga ryari indi ryatumye aza gushima no guherekeza inyumba ubundi abandi babonye aherekeza abandi ba Jean de Dieu mucyo ugeze ubona ahagera ugeze ubona ajya guherekeza bihozagara ugeze ubabona he nicyo nongeraga urakoze cyane murakoze wakomeza bwana Sekibe bagize neza rwose ku nyunganira no gushimangira ibyo nari bavuga ibi byose byumvikanisha iki FPR ako gatsiko k'abantu batarenze 50 niba babaye benshi ntibazarengeje abo bantu 50 bijana no kwari na 20 abo bantu bahaguruka baza FPR itangira ntabwo bari 20 gusa bari barengeje ariko mu bwo gutangira hari abarimo barota kuza gukora igihugu nyagihugu bumva yuko bashobora kuza wenda bagafatiraho byari bigeze bakavuga bati tugende noneho tukiryoshye turusheho kukigiza kugiye kugihuza n'ibihe tugezemo kibera abantu bose bari barimo batekereza gutyo njyewe nemeza ko nk'umuntu witwa Rwigema ariko yatekereza gukwera abantu agiye nganira bamuzi rwose usanga ariho berekeza ariko aka gatsiko dufite i Kigali ntabwo urebye ntabwo ariko kari mu ntangiriro ya FPR ariko karimo karaje ko kaza kafite kapanze ntabwo kapanze kuza kubaka igihugu kaje kuza kukirya kugifata kukintu kaje nk'umujura wa mujura witwaje imbunda koko witwaje Gatarina uza akaza gukubita urugi yakubita urugi akaza kwiba ibirimo yaba atabashije kubyiba inzu akayitwika niko FPR kari agatsiko kaje kameze ubwo rero mu kuza baje bica ibyo ngibyo tugomba kuzajya tubisubiramo barakubura ariko mu kwica bakica banavuga bati bica banasahura noneho bakica banashaka kugira ngo bigarurire intara imupango bari bawufite yuko intara bazawigarurira nigeze kubabwira ko njye nisomeye mu mpapuro z'abastrateje bo muri FPR narazisomye nzivanye kuri murandasi ya Ministre Gasana Anastase ari Ministre des Affaires étrangères ibyo njyewe narabyivaniyeho ndagenda nabyimprima ndabisoma hari abantu bo muri politiki nabyeretse
baravuga batese ibyo bintu twabyirwa nikore ariko mu icyo gipapa hari hari ikintu kivuga yuko hari harimo scenario imwe ibivuga uko ngo bazafata igihugu muri za muri mu biturage nta mashuri azabayo nta madini azabayo nta masoko azabayo noneho bo bazakonsantra abantu babo bibere mu mujyi noneho mwahaha ni mu giturage gisigaye habe y'abaturage bahinga ariko batajyana mu isoko bakaba bazana ibyo bahinze bikaza bikajya mu mujyi bakabashyira ibintu by'ibiguranwa umunyu amasukari imyambaro ibyo ngibyo gusa nta bindi ibyo bintu byanditse noneho ukareka kavuti ariko akaba hari indi scenario yavuga mbese ko bazakora demokarasi rwose bagakora igihugu cyiza noneho ukareka kavuti ibi ngibi ni bya bitekerezo by'umuntu ariko none iyo urebye usanga ibyo bintu ari byo bari bagambiriye kuza bakica abantu bari bahari bagakora ku buryo none ikintu cyabatindiye nuko baje gusanga bamaze baraje genocide abantu bapfuye bafashe ubutegetsi bibaye vuba abantu barashira none basanga abiki abantu zabo za mbese abantu bari abatabazi bari baturutse impande zose hanze hose barahari noneho baritonda ariko bapanga kuzagenda batsinzura barangiza buhoro buhoro abasope bari bahari nibyo rero barimo bakora noneho bakabikora bitwaza bakatangira bakagenda baca mu ibyo bintu by'imisoro uko kera byakorwaga kugiye cyacyami nk'uko mu imayira yivugaga akaba ariyo bakoresha ariko bakabikoresha n'intwaro yo kugira ngo ba bantu babasope babarangize babakeneje bazashenguke bashire batarabutswe ntawe urabutswe barajya kurindira bajya kurindira uzaza atarateje ibibazo batwumuye uri koko ari we wabateje ibibazo uwo muri 2034 na 5 niyo bategereje bazatumura bazaba bagihumeka buriya bazaba bakiri hose niko ngiye kuvuga n'icyo Jean Paul avuze 34 niyo bazayigezaho kuko na 24 niyo bazayigezaho nibatirwanaho desejo iriya mvugo ye iriya ni assurance ni bya bindi ni iriya jisho rya bakame nako rya bihehe cya kijisho cya bihehe kinaga inagana bariya baravuga batangiye kuvuga ariko akabazi neza ko kugira ngo batamushidikana bakamutwara agatangira agasigiza ati iyi ntore izirusha intuza perezida wacu ahubwo baramutobera ubusanzwe ikibabi umufuka w'ibirayi iyo urimo ikiboze kimwe mu bijugunya byose ko biba bigiye kubora biboze noneho ngo umufuka urimo ibirayi biboze ngo ugashyiramo kimwe kizima ngo hanyuma ngo uze icyo kizima cyo ni kizima bo nyine ni ukuvuga ko ari kizima kugira ngo bya bindi bihoze ngo bibe byabareba neza bitabashyidikana aho rero ahubwo buriya nabo barabizi ko Kagame yapfuye buriya uvuga kuriya arabizi ariko arareba akavuga ati ngewe nindamuka mbivuze aracyafite ubwoba bwo kugira ngo avuga ati batansangisha idamage noneho akavuga kuriya cyo kugira ngo ba basirikare nibaza basange nyine aririmba rwose Kagame ati ngewe ndange ati ahubwo ati umuntu wanga Kagame twamuhitana kuko azi neza ko nta muntu uzaguhora gukunda Kagame byasaze ngibyo rero niyo yindi ndwara dufite ndibuka kera twajyaga tugira ukaba ukambara intuza umudari wa Habyarimana kugira ngo ujye muri za mitingi cyangwa se ugende bakubone neza uka wambara ariko uriya mudari watwinjije no kuri stade kureba umupira rero atansiyo iyo ufite hari igihe bagezaga bakavuga batufite umudari wa Habyarimana aha mutonde umurongo aho tukaba twirinjiye tugiye kureba umupira ntabwo bagukubitaga ndembo ntabwo bagukubitaga ndembo rwose njye ndumva ntahita mutera amabuye aka kanya kuko we yavuze ntacyo atavuze umva yahenuye byose yarangije gusa arangije ashyiraho
agakingirizo ko kugira ngo batamuhitane ntajya atadukoreye turamubabarira ngo ariko ngo tunirinde kudahitwa bari abantu bo hanze mu by'ukuri mu kwikura mu kaga barimo n'impuhwe baba batugiriye buri mu by'ukuri rero mu by'ukuri uriya mugore ntacyo atakoze ubwo yakanguriye abantu imyigaragambyo n'abandi bose ntibakore imyanya bataratinyuka ariko rero gusa icyo dusaba abantu ntabwo abariya aba bantu mfata barashidi mfata aba ba idamange mfata n'abandi bose ntabwo ari abasazi ntabwo ari ibicucu aho bigeze ni ukuvuga ngo haguruka ibyo ubona ubivuge we kwitwaza inyuma ujye kwitwa aba niyo bagihaguruka niyo bagitangira gusekuruka mu myobo ni buhoro kuko bariyaba bari barashize ariko ikibazo gihari irimine reka mbabwire mbahe ka experience gatoya mu 2023 habanje amatora ya perezida wa repubulika noneho batora Kagame nyine abantu batora Kagame ku bwinshi noneho bigeze mu 2025 hajyaho gutora amashyaka intambara rero yari ihari ikosore ntawamutoye babanjije gusenye muderi nuza generali Habyarimana na koroneli Ndengeka barahunga baciye Bugande umukorero wabo bashakira inzira urumva ni ikikwereka yuko ibintu byabo byari metodike tariki ya 6 z'ukwezi kwa 12 muri 95 birukanye za wayinije 38 zari zaje gutabara abantu bavuye muri jenoside zari zarazanye ibiryo zizanye ubuvuzi barabirukana babacamo abandi 18 barabasuspanda hasigara onishi 104 ubwo bari baramaze guca siziya mu gatolika barayiciye mu mutwe amadini kwa basebu n'unguri nta jambo bari bagifite abo bantu bose bari abantu baje bavuye Bugande barakoze plan yo kuza gusenya igihugu no kwica abanyarwanda bari mu gihugu imbere plan yabo niyo bakirimo n'uyu munsi uretse ko bari abana b'abazunguzayi nako bari abana b'abamotari abazunguzayi nabo bakene bose nakubwiye none n'imande bakubura naje kubereka umweyo kugira ngo mutabibagirwa bari abantu bakubura baramburwa ntabwo bahembwa nibanyagupfa baragowe bari ababyeyi nashaka kwerekana yuko gahunda yo gusenya igihugu barayifite guteza jenoside guhanura indege bamaze gusinya amasezerano bo bakayakuba na zeru ni gahunda yo konona ahubwo abantu bo muri FPR sinzi niba bajya bakora totari ibyo bakoze barinjije batazi kubara abantu bo muri FPR bari bakwiye guca bugufi bakamera nka twa twana twakoze mu isupu bakareka abaturage bakabagenera ibihano cyangwa bakababarira naho ubundi biriya byo kureka gatuza uzabureba abaturage bazakamena umunsi umwe mu 2025 murabivuga ntabwo bumva iriya myigaragambyo y'amotari yafashe iminota ingahe kugira ngo bahite birenisha ba puriske chenze minuti bari bamaze guhurira ahantu kandi baje ari bake nabo ubwo baravuga ko abamotari ari 2025 bariya bari ibyo bifite ibyangombwa ni ukuvuga ko hari ibindi 7 bakomeza kubika nk'inyeshyamba banga kubaha ibyangombwa abo ngabo rero nibo ubu bagiye kugeza guhiga ariko njye ndagira ngo mbagire inama niba bazumva iki kiganiro bitondere umuntu kina pluye na perezida bijye bitondera umuntu wahombye byose bambuye byose bakamuca n'inzara n'amano n'iki uwo muntu ushobora kugira aho mugeza akaguhitana n'indege akayimanura mu kirere akayitura hasi nicyo nongeraga aho murakoze urakoze Matata nibatinyuke kuko baranarangiye uwo muntu baramya urumva n'uriya mugore ibintu ari kuvuga araramya umuntu umwe muri sisiteme kandi ariwe nyirabayazana w'ibibazo byose kubera iki arisabira bwakeye nibabivemo n'uwo nyirabayazana ntakigaragara nta kintu bashaka kuzageraho batavugishije ukuri ngo bavuge ko FPR na Kagame wayo ari bo bishe igihugu ibyo ngibyo bagura pasiporo batayigura muri revolisiyo nta kugura pasiporo kuko swa turabunuza cyangwa ugacicika
niko bimeze ibi nubijyana na gutya gahoro FPL yo ntinyerera ntinyerera nta nubwi uri nakuri abacecetse bari abapolisi ntugire ngo hari ikindi hari cyo bari kwiga bari kwiga indi strategy bo ntibahuga abapolisi bo bafite iki abapolisi bafite iki ko nabo ari uku ari nk'ibirondwe byaheze ku ruhuba buruko babigenza nakubwiye ko ngewe amamoto yabari abenshi naye abamutane naye abapolisi benshi uko nabo urabona abahembwa 2000 na umupolisi urenga 60 muri bari yabo hasi byo nta aho mbiherukira ariko nubwo bari batunzwe na turiya dufaranga twabo tw'umotari urumva nabo biriya bintu byabaye nta muntu n'umwe utabishyigikiye mu Rwanda noneho babakoreye nabo babavugiye kwa kubera ko ni ibyabo bavugiye ariko kubavugira babavugira byose bitabaye ibintu byadesizwe na polisi ngo bo kugira ikintu bakora ntacyo ntabwo none se bariya ukuyeho ibyo bya polisi elimine uribuka abo mu nkambi za Kiziba ababakaburaga amasasu se n'ibandi sabana babo sabavandimwe babo ntibagiye bakabategeka kurasa bene wabo bari mu nkambi za Kiziba ntacyo bakora niyo baba ari ababo ubwo wenda mu mutima nabo birabashimisha ariko babadesize bati mugende mukubita ingegera barabakubita rwose bakanabavuga impamvu ibintu byandishije by'abamotari byatunganye abenshi ni abademobe bari abenshi ni abademobe bakubitse babaye imbwa baye mayibobo bishyize hamwe ni kama mbaye ni nka kurya umuntu ajya ni sitirago bagiyemo nk'uko n'ubundi binjiye mu ishyamba mu by'ukuri bagiye bazi ko hari gukubitwa amasasu nahoze mvugana n'umuntu w'i Kigali nuko wenda ntari mu muvuge wo muri Nyabugogo bamaze babitegura ntabwo byabakagira ibanga abayobozi babaharimo abademobe abaye abasirikare abenshi ni abademobi bari gutwara ariya mantuza urebe ko hari umudemobi ugeze ajya hariya akavuga keretse muntu bajye barategura barangije bahereza abana barajyaho baravuga ariko ikiriya kintu n'abasirikare b'abademobi barimo hariya barakaye rero revolisiyo irahari nta n'ikibazo n'abashoferi abashoferi bari bafite turiya dutatu twa kera sinzi uko tuwuzi nitwo twatwara nibo baguze udufaranga bagura mutumoto ariya nta muntu w'imayibo buri irimo muri iriya myigaragambi nta mu mayibo buri mwariye nta bantu bababaye bafite ubushobozi reka twizeye ko gahoro gahoro bizagenda bizi revolisiyo ni intambwe ku yindi mutangire kwiga kureka guhakirizwa no guhamagara umuntu umwe muri buri kintu ntabwo abantu bose bahamagara n'iyo yaba ari perezida mwiza nkande se simbizi umuperezida yenda nawe amperuka kumva wari mwiza ni Magufuli niyo yaba ari perezida mwiza gute ntabwo wamuhamagara mu nzego zose ngo azakwita ntabwo byashoboka rero nagira ngo nko kuri uriya mugore cyangwa se n'abandi umuntu wese wumva akeneye guharanira impinduka nigeze kubabwira ngo bige kuvuga FPL mu izina bayidenonse bayivuge mu izina nk'abayizi neza ubahemukira uwo ari we ndagira ngo nongereho ngo bajye n'izina rya Kagame bayishyire mu mazina y'abababaga nibatinyuka kurivuga bazaba batsinze ariko igihe uvuga ngo abandi ngo usibye ngo nyakubahwa uriya niwe ubishe niwe ubamaze umunsi muzatinyuka kuvuga izina rye mukamuvuga mu mwanya ahagazemo w'ubugoma abakore aho muzaba mwatsinze rero njye navuga ko ibintu bikiri hasi ariko iriya myigaragambyo y'abamotari ushobora kuyigereranya na rwa rushyi rwa cya gihe ubwo mufatireho rega ntambwe n'imwe nyine yindi izaza inyuma ni rwo rugendo ikindi nagira ngo nkangurire abamotari FPL turayizi ishobora guhita itoratora abakuru muri bo nibikora noneho nabo mu ntara bazaza rwose nicyo kintu nababwiye n'abo mu ntara n'abaturage bazivange nimumenya ko hari abo batoraguye kubera imyigaragambyo y'amahoro bakoze bavuga akarengane kabo ntihazagire usigara mu rugo urakoze urakoze cyane mwemayire nibyo rwose rega buriya ngo nta kabura imvano igihe cyose twakomeje kuvuga tubwira abantu ariko birangira batumvise birangira
bavuga bati murimo muradushuka mu Rwanda ni amahoro ariko benshi bikavugwa n'intore abantu bagakomeza kwifufuta amatama turaguwe inzara baraturenganya ariko wabwita ariko mwabivuze ku mugaragaro ati reka batwica ubu rero kubivuga ku mugaragaro nicyo gihe nta kindi kandi dushimira abamotari ko berekanye ko koko harimo abanyabwenge kubura mu bamotari hibereyemo abantu bize hibereyemo abantu b'abahinzi hibereyemo abantu b'aborozi hibereyemo abantu b'ababaji b'abantu nyine ubuzima bubihira bakajya gushaka ahandi ubundi buzima uburyo babiteguye ntawe babangamiye ntawe bakubise ntawe babujije urugendo ntawe mbese byari ibintu biteguye neza n'abandi rero bigireho barebereho kandi babone ko mu Rwanda kuvuga icyo umuntu atekereza atari icyaha babyemeza agatsikoregaga kabyemere ko kuvuga icyo umuntu atekereza atari icyaha kwigaragambya si icyaha nta hamwe ku isi batigaragambya abamotari bigaragambije ariko sibo ba mbere ndemeza ko atari nabo banyuma ntibabanyuma ndibuka umuntu witwa safari nyubaha yarigaragambije yigaragambya ubundi buryo bwe arahaguruka yanga akarengane ndibuka mupfuba ahangaha umugabo mu Ruhango yigaragambije akagenda akagaragaza ko atishimiye ibirimo bimuhaho imodoka akayitwika ibara ya gitifu amahirwe ya gitifu imodoka ntabwo yahiye cyane bikaba wenda n'amahirwe yacu kubera ko imodoka ntiyangiritse cyane ariko isomo ryaratanzwe ariko si abo ngabo gusa hari abandi bamushahidi barigaragambije batondeste niyitegeka barigaragambije ba idamanje barigaragambije ba ingabire yageze yarigaragambije ba rashidi barigaragambije ba cyuma we ntabwo yigaragambije we yagaragaje ubumuntu bwe ukuri kwe urumuri rwe n'abandi ntabwo barahari benshi natwe turimo turigaragambya ariko turigaragambya ibyo byose kubera iki kubera kamere ya FPR ifite kamere y'amafiya ibintu biyiranga irica iriba irabeshya ikabeshyera hanyuma ikaba ifite amayeri yo kwiyoberanya ibyo bintu rero biri muri ADNI FPR iza mu Rwanda ntabwo yaje gutabara abanyarwanda ibyo rwose tubiganiraho cyane bamwe Mayire Irumine Bamarijane n'abantu benshi Matata murabisobanura bifite documentation nyinshi bitabo birahari byinshi ibyo bintu ntabwo yaje gutabara abanyarwanda yaje kwiga u Rwanda iza iyo ijya kuza ije gutabara abanyarwanda iba yaragaragaje igishoro cyayo ikakigaragariza abanyarwanda bavuga ati twaje tubatabara dore igishoro twashoye dore aho twavanye ibikoresho dore abadushyigikiye ngaba bose dore ibyo twakoze dore ngibi banyarwanda ni ibyanyu kuko twaje tubatabara icyo kintu ntabwo bigeze bagikora iyo kontabilite ntabwo bigeze bakora ntawe uzi imyenda ya FPR icyo tuzi cyo tuzi ko twebwe idufitiye imyenda y'abantu yishe abana bagiye babasanga bagiye kubarwanira noneho n'abo basanze mu gihugu abantu bagiye bica noneho n'abo nyuma barimo bakomeza kwica imyanya y'imibiri y'abantu barimo bafata abantu bagiye bagongwa bagwa kuri ziriya za moto bagwa kuri moto cyangwa ku magare bagahita babashyidikana babajyana ku Kacyiru ako kanya na nyine batatazi ibyo ari byo umuntu bakajya kumuvanamo impyiko bakamuvanamo imyanya y'imibiri bagahita bohereza bajya kugurisha ibyo byose turabizi iyo myenda badufite turabizi ariko bo ibishoro byabo ntitubizi niyo mpamvu bo baraducuruza kubera yuko baza
igishoro cyabo ntigeze akiduha bo baje bataje kudutabara ahubwo baje baje kudutwara kudufata nk'umunyago ibyo ako nuvuga rero ngo turigaragambye umunsi kwigaragambya ntabwo bizarangira igihe cyose FPR izabihari bano rero bari mu Rwanda mwigaragambye mwigaragambye ariko mumenye yuko ntabwo mwigaragambya kugira ngo FPR ihindure kuko muri ADN yayo ntishobora guhindura FPR igomba guhambira ikagenda iyo tuvuga FPR n'abavantara kuko abavantara intuza kamere yabo ibintu bibarimo imyenda bafite abanyarwanda ntibashobora kuyisohora natwe ntidushobora kumenya igishoro cyabo niyo mpamvu bakomeza kugenda baducuruza nimvuga rero ngo umuti nta wundi ni ukubahambiriza ni ukwirwanaho